umunani gukuba icyenda ni kanga umunani gukuba icyenda ni kanga uteranyije icumi umunani gukuba icyenda icyenda uteranyije icumi uteranyije icumi uteranyijeho icumi umunani gukuba icyenda mirongo ine na kabiri rimwe kabiri gatatu kane gatanu byarangiye ngiye kubaza ikibazo umunani gukuba icyenda uteranyije icumi ni kangahe mirongo inani na kabiri duteranyije icumi mirongo inani na kabiri okay nta kibazo ugiye kumfasha ubwo hano okay watomboye iki umbe bitanu hora bihabwa watomboye iki okay ubwo urahabwa kisi watomboye iki turasohokana uyu we yavuyemo ibihembo byawe urabishaka okay reka tumuyambire tumuhe murakoze reka tuzana foni tumuhe 5k ziwe kandi mwese muri abantu b'ingenzi kuba muduhe umwanya wanyu ni byiza cyane wa kabiri kuri challenge mwarayibonye ko byakomeje kugorana na challenge tugiye kubaha ni challenge ya kabiri reka turebe uko abantu nyine noneho yuko igisubizo cyanjye bari bugisubize uyu munsi okay nk'ibisanzwe ni kwa kundi hano n'ubundi yari twa dupapuro tune harimo amafranga harimo gusohoka harimo hug harimo kiss ibintu nk'ibyo nyine reka dukomeze turaho umunyamahirwe uyu munsi bazikenewe kugira ngo dukoreshe n'ubwonko nabyo babikenewe cyane do ahise yambuka agize ubwoba ngwino tukubaze harimo ibihembo ntago ari ubuntu nutsinda ariko mwiriwe neza amakuru yanyu challenge turi gukora rero hano harimo udupapuro hariho ibintu ikiri buhitemo ikiri butsinde n'ikiri bukore ngiye kukubaza mu mibare icyenda gukuba karindwi ni kangahe mu masegonda atanu icyenda gukuba karindwi ni kangahe biranze ikigaragara imibare yaragoranye murakoze cyane ubwo ntabwo mbashije gutsinda reka dukomeze turebe murabona rero byakomeje kugorana bishobora kuba imibare mu ishuri byari ikibazo reka dukomeze ariko nakomeje kubabwira epfo ko hari igikundi reka tujye kubabaza twumve ukuntu bimeze twumve nyine ngo mu ishuri byaga bimeze bite mota mwiriwe mwiriwe twababaza nta kibazo aha turi gukora challenge y'imibare icyenda gukuba karindwi ni kangahe mu masegonda atanu waw arabikoze reka tumuhe mu dupapuro ahitemo icyo arahitamo n'icyo arakorerwa kamera mafashe kuri telefone wahisemo 5k zana telefone tuyamuhe kabisa no
ugiye kwitumbwira no kuntu uri kwiyumva kuba birashaka yuko mwishura ashobora kuba wumva imibare kuko biragoye ko mu minota ingana mu masegonda cyangwa wabusubije kibazo kubona ibihumbi bitanu ntabwo biba byoroshye kandi tuba dukora no mu muhanda kugira ngo uzabone abagenzi bujuje ibihumbi bitanu no muri iki gihe amafaranga ntabwo ari kuboneka cyane ntabwo biba byoroshye kandi rero ndishimye ko mbonye muri iki gihe cy'ibihumbi bitanu ni ukuri agapapuro akadusubiza ngiye kuyakoreza kuri telefone kandi nyine natwe tuba dushaka kureba ni ugukora amachallenge kugira ngo dufungure ubwonko uhora witeguye ati nanjye ubutaha ngiye bazabaza reka nkomeze ngerageze kandi nyine ibi bintu ndabikunze uzi imibare cyane na byiza reka ze tuguhe impano yawe komeze nyine dukomeze dufungura ubwonko dukore cyane witwa Jean Pierre dore amafaranga yawe yaje ntago tubesha ibintu tuvuga ngo ukuri amafaranga ye ngaya turayamuhaye kandi wakoze kuduha umwanya wawe imana iguhe umugisha dore ngaya gift ye turayimuhaye ntago tujya tubesha nimba utsindiye bitanu byawe ugomba kubihabwa mwayibonye nagagaragara turaza kubereka SMS gusa motari nawe amafaranga yose wayabonye yayabonye wayabonye ko amafaranga yaje okay ngaho mugire urugendo rwiza kandi imana iba abakiriya benshi uyu munsi nta kibazo murakoze cyane tugiye gukomeza n'ikindi kibazo cya kabiri murabonye ko icya mbere bahise bagisubiza biroroshye banze uyu munsi natanye ibibazo byoroshye ariko reka dukomeze amahirwe aracyari ku bantu benshi twagiye kandi mbibutsa gukora subscribe kuri Mcky TV Show kugira ngo mujye muhora mureba ibikorwa byacu hano turabona igikundi cy'abasore beza cyane reka tubabaze ikibazo uragisubiza mu masegonda atanu ntabwo wemerewe gufata telefone yawe ni mu mutwe kameramani tugusaba kwegera bano bantu ngiye kubaza ikibazo umunani gukuba icyenda ni kanga uteranyije y'icumi icyenda uteranyije y'icumi Uteranyije icumi. Mcky TV Show. Iyo ugitsinze mwabonye ko uwatsinze ari amafaranga yayahawe. Iyo utsinze igisipiti. Mureke dukomeze. Ari imbere yanjye ndi kubabona abasore beza. Mwahagara tukavugana nimba tutabagoye. Mwiriwe neza. Ngiye nitwa Mcky. Witwa? Mwiriwe neza. Mwiriwe neza hano ndabona hari abasore n'abapapa beza cyane ndashaka kubabaza ikibazo mu masegonda atanu ugisubiza mbere aratsindira impano hano harimo amafaranga ibintu byinshi nibyo gutombora ngiye kubabaza ikibazo umunani gukuba icyenda turanyije icumi ni kangahe duteranyije icumi okay nta kibazo ugiye kumfasha ubwo hano watomboye iki ibihumbi bitanu wowe urabihabwa watomboye iki okay ubwo urahabwa kisi watomboye iki turasohokana uyu we yavuyemo ibihembo byawe urabishaka okay reka tumuyambire tumuhe murakoze reka zana foni tumuhe 5k ziwe kandi mwese muri abantu b'ingenzi kuba muduhaye umwanya wanyu ni byiza cyane
Okay, urishi uruwimva gute nk'umuntu utsinze? Nawe watsinze n'uwo mutato mbaye bihembo bimwe? Biba fashiki. Utekereza byihuse. Natwe ni ibintu dushaka. Wari yumva gute? Ni surprise. Gusa ubuta. Nyine ni challenge zazihora kugira ngo dufunguke mu bwonko. Nyine utekereze byihuse. Ni byiza kandi muri abantu beza kwitamo umuntu mwanya mutamuzi ndabashimye cyane. Uransubizaga agapapuro kangiye ngo bitanu byawe. Ntabwo tubeshye ibintu tukora ni ukuri nta binyoma birimo uwake ngaho amafaranga wayabonye reba kuri balance yawe wayabonye uri yumva gute wowe nyine kugenda ukahita ubona amafaranga kandi ikintu tubasaba mugiye kuri Mcky TV Show mukore subscribe namwe muzibona bizacaho murakoze cyane Imana iwe umugisha nta mwanya Okay, nta kibazo basugiye kuri Mcky TV Show uzibona ariho nimero zanjye. Anytime ubonye umwanya, wambwira ibembo byenga bigushyigikiza tugasohoka. Nta kibazo murakoze. Yego. Ubwo kujya nyibaza umuntu umwe nta wundi. Shano ndumva amagiye maze kunanirwa. Murabana ko ibibazo byangiye umunsi mureka batatugonga nimba nabiteguye byoroshye umva bari kuntsinda bari kuntsinda ariko reka dukomeze nuko ndaye imodoka zabaye nyinshi ariko reka dukomeze turebe n'ibindi bibazo nyine abantu bari buze kubishobora kandi mbashimira abantu bose twahuye n'abana beza barubaha nta mutima mubi kabisa Eka dukomeze dushaka abandi bantu kandi kiri mbabwira muri comment mwandike ukuntu mubibona ikisubizo wumva bishe wabakosora Eka dukomeze muri ibipangu turebe ibyari byo twibaza imbere guturuka umusore mwiza cyane wa muntu ngira kamera bakamureba mwiriwe neza amakuru yanyu mwitwa bande urashaka umwe mu banyamahirwe bimeze bite ikibazo cy'uyu munsi kiragira kiti Ngiye kukubaza ni imibare urahita umbwira mu masegonda atanu turashaka ko nyine abantu tujye dukoresha ubwonko cyane umunani gukuba icyenda tukagabanya kabiri ni kangahe wabyishe nko 38 wari ukoze kuduha umwanya wawe murakoze ubwo ubutaha amahirwe nawe tuzadukorera hano iminsi yose kamera mareka dukomeze turebe undi munyamahirwe ndabana byanze tubabaze tera kamera Hano ndi kubona abagabo beza baryoshye mumeze mute ndabona mugiye gukora anniversaire mwadutumiye se natwe tukaza murakoze cyane ngiye kubabaza ikibazo muragisubiza mu masegonda atanu hari ikibazo okay umunani gukuba icyenda kugabanya kabiri ni kangahe rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi twanabongeje basi murakoze ku mwanya wanyu murimva gute mwe muretse kuki imibare ibananiye mu ishuri mwabaga mwakaruse mota wabaga wagiye imibare biragoye wikumbuye ko mugomba kwitoza nyine ibintu byihuse kugira ngo ubutaha kuri challenge muzatsinde ibihumbi ibihembo byinshi gusa birimo ngibi ndafite ibyitombo yawe byo tugukorera ibaze andi mahirwe ya kabiri ngaho reka dukomeze tugende gusa ndabona ikibazo cyakoye kubingora abayizi reka dukomeze do humure ntabwo tubashyira muri kamera nimugire ikibazo papa mwiriwe neza amakuru yanyu hano harimo impano ngiye kubaza ikibazo
icyenda ukubaka ari kugabanya gatatu ni kangahe? Do biranze. Amahirwe yandi. Onge butekereze neza kurura nyina ukuye vuba vuhita ugabanya. Gabanya gatatu mu masegonda atatu. Mu masegonda atatu. Imwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Byanze. Sha biranze kandi wari ubikoze abuze gato. Gusa oya bikore muri calculator turabibona. Ntagari byo. Sha reka mbabwire noneho reka nicareho gato ndananiwe. Bino bintu birimo akazi. Birimo akazi kuzenguruka mu mihanda gusa. Ndumva uri umuntu ari we muntu wa nyuma ubwo icyenda gukuba kubaka imugabanya gatatu ni 21 ni ibintu byumvikana ariko ntabwo abantu twese ariko tuba tuzi imibare gusa bino bintu bizajya bifasha abantu nyine gucangamuka mu bwonko vuba vuba gutekereza byihuse reka dusubikire hano naho ubutaha mbasaba gukora subscribe kandi ndacyabashimira inkunga zanyu ndazibona murakoze cyane ciao ciao reka dutahe badukamera dutaha twirukanka.